Ubuzima bwawe. Muraho neza, Kamari. Muraho neza, Makura. Amakuru y'iminsi myinshi. Amakuru ni meza, naho mwe? Natwe turi aho, turashima Imana. Mami, mami, kumbuye ku isabato. Isabato uzagera ryari? Mami, mami, kumbuye ku isabato. Isabato uzahagera ryari? Oh, ariko uri umunyamugisha pe! Abana bawe bakumbura isabato koko? Barayikumbura cyane. Ubwo se wabawe ntabwo bayikumbura? Ashwi. None ubwo ntibyaba byarapfiriye mu gikoni? Ku isabato ubwo barya iki? Barya ibisanzwe, ni ya miceri. Baba bariye no mu yindi minsi? Cyane. Ni wowe rero wabyishe. Kugira ngo abana bakumbure ku isabato bisaba imbaraga z'igikoni. Ubwo barya iki? Imiceri? Imiceri. Nawe Rwose. uti imiceri, ibyo ntabwo byatuma bakumbura isabato. Wowe ukoresha iki? Ku isabato rero abana baba bazi ko hari umugati mwiza cyangwa hari keke nziza, agatofu hafi aho. Ibyo ngibyo ubikoze bayikumbura pe. Hari n'utundazi twaje tuzima dukoze ku buryo bwiza butuma ubuzima bumera neza. Utwo natwo tugenda tudusimburanya n'iyo migati. None se Kamari, ibyo ngibyo wowe ubikura hehe? Ubwo uri aho muri iki gihugu utaramenya ko igisubizo cyaje. Sigasira Amagara Bakery ni igisubizo ku bantu bifuza kurya ibyo kurya byiza kandi bizima. None se abo bantu bakorera he? Biroroshye, wabibona mu mpande zitandukanye z'iki gihugu: Nyabugogo, Musanze, Muhanga n'ahandi. Mushonje muhishiwe, bizaba byabagezeho vuba. Nyabugogo nka he? Ukigera muri gare hagati hagati hagati, baza kwangamije no kwa Elisa. Uzamutse hirya gatoya ubaze kwa Mama Kerve, haba hari imigati, amandazi meza afasha ubwonko, akabusana kandi akabuha iterambere. Ubuzima bwawe bufite agaciro. Ubwo ndabizi, ubwo ari wowe ugiye kuzana ubunebwe. Reka da! Ibi byiza wabisanga impande zose, baza Kimironko kwa Emi ndetse n'ahandi hose musanzwe musanga ibicuruzwa by'abagorozi. Ntabwo ubona uko ukora akazi, urahangayika. Uramutse ukeneye ibindi bisobanuro wahamagara 0781900738 cyangwa se 0784570838 ndetse na 0722622314. Burya amagara araseseka, ntayorwa. Ntugapfe kurya, ntugapfe kunywa, ntugapfe kwambara nta mpamvu, kuko ibyo byose ari byo bigena ubuzima bwawe. Ahubwo waba urya, unywa cyangwa ukora ikintu cyose muri ubu buzima, jya ubikorera guhimbaza Imana. Ntugapfe kurya, ntugapfe kunywa, ntugapfe kwambara.